arahakana undi akemera. Ubwo dutegereje ko arubitira byemeza tukaba nka ba bafana bavuga bati kiriya gitego ntacyo muze nakiteranye arabitira za cyero cyangwa nakemeze nanjye ndi mu bantu bashobora kutacyemeza hanyuma ariko nta komantari yawe cyangwa kubyo mvuze reka twikomereze kuri Rwanda Day Rwanda Day ok hari njye gukubaza ibintu byagutunguye ahangaha ukiriho mudushaje ubona ahangaha ndari kubaza nshakamo ibintu by'amatsiko cyane kubera ko hari nk'abashuti banjye twe turi kumwe bakajya bambwira ngo mpana we munoteze Scovia ngo turarindiye muri agira ikigali twumva ibintu ari buvuge ngo yabonye muri no Rwanda Day abakobwa bambaye utujipo abafite imisatsi ngo imeze gute mbega barindiye izo comments sinzi ko barazikoze ntabwo nagize amahirwe yo gukurikira ibiganiro nyuma ngaho ziko abantu ntibakajya banyira injajwa ntazo nakoze yabanze kubavamo yewe nagiye urumva ntabwo nari bukore ziriya comment nzi ko rarega kubera iwacu i Rwanda ikintu navuyeyo mbonye nta abanyarwanda kazi bakigira imisatsi hafi ya bose bambaye plante ima feedback ya Rwanda Day ibyo wabonye bidasanzwe komerezaho nta abanyarwanda kazi bakigira imisatsi abanyarwanda kazi yabavuyeyo yabashizeho woya ntabwo yashize ariko bashobora kuba bayizingira imbere muri za plante shobora kuba gukora imisatsi bihenda hariya bagahitamo kwiyambarira plante perike ni kimwe mu byo wabonye icyo ni kimwe mu byo nabonye ikindi bya bindi mpora mvuga ngo ntibateye ingoyi hariya ni umuco rwose abantu bose bariho bya bindi bigira bityo hari utuntu bajya batera ku maso tw'ingoyi tugira dutya tw'abagore abadukurikiye baratuzi baze kukwandikira bakubwira uko byitwa simbizi baratubwira ikintu nta kintu gishya cyari gihari bari abanyarwanda mu by'ukuri nagize ntya mpagaze ku muryango nari nakundanye n'umupolisi umwe mu bari barinze hariya bakoraga hariya twari twakundanye nge ntabwo njya mpfa kugenda ntafite umuntu turi bukundane kabisa turavuga noneho ndamusuhuza n'iki akambaza ati aba abantu ati ni benshi ati kandi barasati nyine wumva afite amatsiko y'ibyo kwibaza we bari bamuhaye akazi ariko adafite details ibibera hariya hajya amufasha nyine kubona amakuru n'iki akambwira ati ni ubwa mbere mbonye abirabura bahuriye hamwe kandi ubona bafite discipline bafite ukuntu muramukanya mukundanye ati biriya bintu ati nyine harimo ibintu bimutangaje arangije noneho akambwira ati se ati n'iwanyu mu Rwanda habaye abantu beza nk'aba ati cyane cyane abakobwa abagore umva yari umuntu w'umugabo ndamubwira nti beza basigaye i Rwanda abari hano bose bari hafi gusa namwe ntabwo bakiri beza bakiri beza neza bari mu Rwanda baraturangije karatembagara ati kubera iki batari beza hano si nturumva uko ibyo barya uko bambara uko babaho byanga bikunda birabahindura n'abantu bino barabyibushye nyine ntihari byinshi bihinduka niba uri ugeze iwacu rwose ntiwazayibona hari nzi avuga ati nuko ntazi ko hari icyazaba ngo nzi ariko ndumva hateye amatsiko ikindi cyari gitangaje nuko nimugoroba mu gitaramo cyahabaye cyaririmbagamo The Ben na ndamwibutse se none waranyica ubwo mwibagiwe Bruce Melody na Teta Diana ngira ngo nabo gusara simbizi niba ari bande bande ya trans noneho umupolisi wanjye twari tukiri kumwe yarahiriwe noneho abona igitaramo cyaje urabona ko hanze hari abapolisi benshi arangije arambwira ati ukuntu abantu biranywe disipurine hano se ati na hano barimo kunywa ibisindisha barwumo bakagira disipurine ati ko abirabura benshi aho bari ntibagira disipurine usanga bateje ibibazo ndamubwira ntaba batandukanye n'aba ni niyo baza kuba bagaragaza imyitwarire mibi byaba ari ikibazo cy'uko bamaze inaha iminsi mu Rwanda niba ajya mu Rwanda ntabwo ngo kumara iminsi yari agaseka ati nubwo ngo inama nturumva nawe ufite ubwoba ko abirabura babi n'aha batara batagira disipurine abo mu Rwanda rero mu Rwanda twe tugira disipurine nubona n'uwayirenzeho uze kubaza amaze nk'igihe uwaje avuye mu Rwanda we ntibikunda umaze igihe inani niwe tutazi ibiri bube nawe ariko araba yarazize gutinda inaha nataha bizashira fayinari ariko nyine icyo bakekaga cy'akavuyo n'ikindi babona wata abantu barinze bataha bagize icyo ukora muri Rwanda Day nibwo bwa mbere naraye mu kabari basi naraye ha ntabwo mbizi urimo urambwa amakuru ni wowe ntabwo bazi isaha
natahiye pe natashye mu gicuku umunsi nari nazuyeho sibo natahiye nuko umunsi wagiriye mu kabari muri Leta Zunze za Amerika ntabwo ari umunsi watahiye oya nibwo bwambere ari kumayo mu buzima pe nkaramu bira bintu ntabwo y'u Rwanda agari by'u Rwanda the experience yo kujya mu kabari bwa mbere mu mateka kandi uri umunsi wanagiriyeho sibo watahiye watashye mu gicuku we aho bavuga uti mu kabari mu gicuku kuko kujya mu kabari ho njyayo ariko mu gicuku mu kabari ugiye mu masaha 9 za manywa saa 10 ukitahira kare ngo abantu yigata rega umuri ugambe bati umunsi umwe utaho umunsi ukurikira undi munsi ariko abadukurikira byumve ko nari kumwe nawe nabandi nkawe se windabura kayira gutumiye lagutumiye kuganirize ubwire uko byari bimeze urandabira ko ariryo wakujyanye muri ibyo bintu nari nicaye mu ntebe mu by'ukuri abantu babyina nk'abakodeshejwe none nkibaza uyu muntu hari buriya arabyuka ameze ate tore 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 neza neza abantu badukurikira wari wajya mu gitaramo akabu inganzo ngari ukuntu ihamiriza hari umuntu ubyina ukabona arabyina nk'inganzo ngari bakodeshejwe cyangwa urukerereza mu kabari icyo nibaza abyina kuriya buri cyumweru cyangwa abyina nka rimwe mu mwaka kuko abyina buri munsi yamugara ibyo ni bimwe mu byo nabonye ikindi nabonye ahantu abantu baseriva tureba intuzu ye tata we nari nabyibagiwe abantu baseriva mureba intuzu ngo wabonye iki wewe uretse abarahamba mbwira ibyabaye ibyo nari narabyibagiwe nicaye niyo ngiye kubona mbona hari ibyo baseriva baricyo batwaye baricyo amacupa y'inzoga yakumuriro ureka byandi by'i Kigali mujya muvuga ngo hahiye hariya baserivaga ibyahiye hahiye ahi mbaza utuseriva yari yambaye iki akantu kirabura haruguru epfiriye ibintu byahwanye hari ibintu navuga reka ndi umuntu w'umubyeyi neza yari yambaye akarongo kirabura hari ibintu byahwanye ibintu byarangiye kagira gatya nk'agasarubeti k'umwana wavutse wambariyeho pamperi ari kuri wawe nta yari irimo ibyo bigata harama yari irimo mu gihe utw'abana zo haba harimo pamperi ariko ikindi kintu nabonye akaza agaseriva agasiga ibirahuraho n'amacupa akarenga haba hari nk'igikundi cy'abagabo bose bagahindukira muri loranti bamuherekeje kandi ntacyo agitwaye iyo bashakaga yabisize bakongera bakagaruka arenze iyo buriya mfite nka kamera nibwo barebamo ukuntu bamuvingaga barenga iba kubwira ngo ibintu si iby'u Rwanda uzumve biriya nose mu Rwanda ntago bareka abantu bagaseriva bambaye kuriya sintekereza ko basohoye ibwiriza ribibuza ariko abo turibo birabituza abo turibo abo turibo birabituza nubwo hari iby'abantu bagaya n'ibindi ariko urumva iyo bya byiswe ngo abaseriveri bambara kuriya ntabwo biba bikitwa amahitamo yo kwambara biba byiswe uniform mu mahitamo rero yacu mu kinyarwanda n'indangagaciro z'abanyarwanda ntabwo ari yari amahitamo y'umwambaro rusange ariko nyiri kwambara ashobora kubihitamo nkamubwira ngo igenda ubyambare imyaka nimara kungana n'iyange uzagenda umanura birangira ukenyeye none se Scovia ko urebye abaseriva bambaye ako kantu kameze nk'agasetire k'umukara nta na pambikisi bambaye mu b'imbere kandi ukabona ko abantu bose bari barimo barishimye kandi nibaza ko nka 98% cyangwa 99% byari abanyarwanda bari barimo kubera iki ibyo byishimo tutabibaha n'i Kigali bari abanyarwanda rega benshi ni bamwebwe musanzwe muba mu bisa kuriya oya abandi ni banjye we twari twumi urumva ntabivuga nk'ibyumi wese urumva bene wanyu batarakubwira ati dutegereje Scovia ibyo azavuga nuko wari wazi ko ibyo mwatweretse atari iby'i Rwanda twategura ahantu hagenewe kujyamo abantu nk'aho gusaba diaspora abanyamahanga oya oya abanyamahanga bajye bajya imahanga b'i Rwanda nabo babi Rwanda hanyuma umunyarwanda ushaka kureba ibitari iby'iwabo ajya birebera hatari iwabo rega hari byinshi byaje byizanye nta mpamvu yo kujya kubizana bizizana
ntabwo bizafata igihe bitahageze cyangwa se wasanga hari naho biri nuko ari we wanjyanye mu kabari ninjoro wasanga binahara ari uko ntabizi ahubwo ikintu nimba cyararambabaje nimba naragize imana buriya tuvuye hariya numvise ko abantu barimo baravuga ngo tujye mu yindi after party nyine waratashye ariko ikintu cyababaje bageretse amavideo y'aho hantu bagiye nanjye ubwoba buranyica kandi mba muri amerika ndavuga aha hariyo majyane Scovia nari bukoremere isaha zari zaretse ntabwo nari nkumva no Scovia baje gutara amakuru njye nashakaga kukwereka amakuru y'ubuzima bwo muri amerika oya nta makuru hariya nta makuru yarimo ntacyo amari y'abanyarwanda experience y'ubuzima ukabibona ibyo twumva none ukagenda uvuga ibyo wabonye oya narabibonye ni mugumane aya igihe urimo kuvuga ibintu wabonye utakunze ubyamamaza kandi ukwiye kwamamaza igifite inyungu nugaruka turakujyana Vegas abantu bari hano muzamfashe Scovia nagaruka tumujyane muri Vegas aho no impamvu mvuga nuko ntacyo nabonye amakuru mfite ngo nagaruka ntakivuga ikiza gusa cya Vegas ahubwo byakugora ku mwuga wawe kuko bavuga ko ngo wibereye Vegas biguma muri Vegas ntabwo wemeye kongera kugira ahandi hantu bivuga ubwo urumva rero ko hajyayo bene mwebwe mwaretse kuba abanyamakuru nyine kandi nshaka kureba niba twahindura itegeko rya Vegas nkajyana n'umunyamakuru w'umwuga rero nkareba ko navayo ibyo bintu atazabikorera amakuru oya icyo nzi cy'ubu inzobere zirimo ziravuga henshi hatandukanye zagiye hari ibirenze ibyo niho ndababona n'abavuga ngo za Memphis ngo ntabwo horoshye ni henshi hanyuma usibye ubwo buzima bw'ijoro wa mateka wagizeyo bwa mbere wari utashye ku ndi munsi hari ikindi wabonye kidasanzwe twabwira abantu muri Rwanda Day kuko ikintu cyanangaje nanjye wenda nakongereraho Rwanda Day yagomba kuba kuwa gatanu no kuwa kabiri kuwa gatanu hari iriya business forum ku cyumwe kuwa gatandatu ari Rwanda Day nyirizina nyine the main event icyo cyanangaje nuko abanyarwanda ba mbere bahageze kuwa kabiri ndibaza ba mbere kuwa kabiri bari bahari rumva Rwanda Day yatangiye ko kuwa kabiri ewe tata twari bari bagiye muri restaurant yitwa nibuswa irini harya nibuke Swahili village actually ari mu hantu hinjije amafaranga menshi pe ye baba mbega abantu nageze erega nkagira ngo ndi nyabugogo burya muri Kigali niho hari abantu benshi kandi buri umwe aba yaza yizanye aho naho ewe baje mbere kuwa kabiri kuwa gatatu kuwa kane kuwa gatanu ku cyumweru buriya watashye noneho ku cyumweru niho nagiye aryoshye kubi nanjye iyo twari turimo turavuga his excellence wazari watanze itegeko ngo abanyarwanda bataye batazabimuka mwe mwagomba gutaha ariya niyo muguma we mwari bube nabi oya iyo abantu bareza kuwa mbere badatashye byari kubikibaza hari ikindi kintu nari nakunze ndavuga ngo ese ubu nta bantu sinzi wenda n'akantu gato ariko ukarebye ushobora kutakita gato kuva kuri hoteli tujya kuri venue ya event hari ibyapa byanditsemo bya bindi byaka ku muhanda iwacu tubyita bose babireba iyo ntuzanyira ngo niyo tekoresha za screen zo ku mihanda zamamarizwamo ibintu bitandukanye imihanda itandukanye twayikurikiraga tujya kuri venue nyine ya event handitsemo ngo Rwanda Day ako kantu nakabitse mu mutwe noneho ndibaza ngo bigenda bite biba byarasabye igihe kingana iki ngo mu mujyi nka Washington DC muri Amerika izina ry'igihugu cyanjye cyangwa icyawe n'icyundi nkatwe ribe ryanditse ku byapa byo ku mihanda nabyo bifite icyo bisobanura nubwo ntaziguzi bisaba cyangwa se agaciro ariko byanga bikunda jya babirebesheje amaso naravugaga ngo hari ibintu byose birashoboka wari umunsi nyine w'u Rwanda wari umunsi w'u Rwanda nyine Washington ikindi ku kibuga cy'indege tuza urabona umuntu baza ibibazo uje gukora iki iyo watangaga pasiporo yanditseho Repubulika y'u Rwanda yarakubazaga Rwanda de ngira ngo n'utayijemo yarikiriza kugira ngo ibibazo bigabanyuke kuvuga ngo bari abantu bari bamaze kwakira abandi bantu benshi bazi ko umuntu wese witwa umunyarwanda winjiye byanga bikundaje muri Rwanda Day
ukahagera akubaza Rwanda debt yes agatera nta bindi bintu abajije nta rindi jambo agakomeza no kuvuga ngo cyari igikorwa cyahereye ku kibuga abantu bose bazi ko Rwanda Day yabaye kirashorera kinjira mu mujyi byapa byambara Rwanda Day nuko rero na ninzoro haza gushya nyine urumva ko naje no gutaha agakomeza hagakongoka ibintu byose bikaba nabyo byari bifite icyo bisobanura kuba winjira mu gihugu nka Amerika kitabaza ibibazo byinshi kubera ko hari ijambo ryiswe Rwanda Day bamwe mu bahagaze aho bakanabaza bati Rwanda Day ni iki urumva ntabwo abantu bose ukabona nyine bamwe barabasobanurira ko ari perezida w'igihugu ugiye guhura n'abanyarwanda babaho bavuye n'ahandi hirya ku isi batandukanye baje guhurira aho hafi ye ibintu nk'ibyo ngira ngo niba uri musoza kuva kuri ku kijyanye na Rwanda Day actually nicyo kibazo nangiye kukubaza wenda nimba ushaka kuvuga aho bihuriye unabivugiyeho rimwe ukurikije byose byo twaganiraho n'ibyo tutashoboye kuganiraho mu magambo akimanze mbwira abantu ko Rwanda Day nanjye ku giti cyanjye ntago ari iriya event mubona samedi Rwanda Day ni from umuntu avurutse mu rugo samedi iminsi yose ni nka festival ni ibyo byose social guhura abantu bakaganira ni fashion abantu imyambarire nk'uko Scovia arimo arabivuga ni culture uwo muco tuza tugakwirakwiza hose mu bihugu utwo tubari twari turimo n'imiziki y'abanyarwanda yakinwaga ni yaba tradisiyo yaba imiziki iri urban ni business ni connection ni social life ni to get together ni ikintu gikomeye cyane ibyo byose wowe iyo umaze kubireba warabirebye nibyo wenda unavuga ibyo warushatse kuvuga ugendeye kuri icyo ubona ari ikintu gikwiriye kuko cyane cyane hari igihe njya mbona ba bantu bandi bo ku Rwanda bavuga ati eh biba byatwa amafaranga menshi y'igihugu eh ibi bintu bitwara ubona umusaruro urabona urakwiriye ni ikintu gikwiriye ni ikintu ahubwo n'umwaka utatukwiye guhita dusaba ko kiba vuba vuba kubivuga gutyo ngo byatwaye amafaranga menshi umuntu yabanza akibaza ngo agaciro k'igihugu gafite igiciro cy'amafaranga angana ate kugira ngo mu mujyi wa Washington DC habe ibyapa byo ku mihanda byakaho Rwanda Day munsi w'u Rwanda ubishyize ku giciro cy'amafaranga byaba ibingana iki ni nka kwa kundi ushobora kuvuga ngo umuntu yaranshebeje ngo ngaho umucamanza cyangwa ugena agaciro akavuga ngo ngaho mucinda ishyi y'akababaro agaciro kanjye kangana iki watesheje wajugunye kugira ngo nkabonere igiciro cy'amafaranga ni nako navuga ngo n'igihugu ntabwo ushobora kukibonera agaciro yaba menshi yaba make igihugu wakigura agaciro kose kugira ngo baba b'abanyarwanda ntibagende ngo bahere hariho umwe mu badamu umukobwa wavuze wari wahawe ijambo aravuga ngo mu Rwanda ni mu rugo Tanzania ni mu rugo kuko ari muri Afurika ariko muri Amerika ni mwipagasirizo ni mwihahiro naho abantu bagiye gushakira imibereho rero ntabwo ukwiye gutuma bagiye gushaka imibereho ubajugunya umwana iyo wenda abaheruka mu Rwanda cyangwa abahazi dushaka kuba tunakurikiwe n'abajene batahavukiye kuba utuye Rusumo umwana wawe akajya kwiga i Rusizi iyo ari umunsi wo gusura abantu urasura kandi ari ugenda ukamukora mu kiganza wenda niga mu kigo kitemera ko hari n'ikintu umushyira usibye kumureba wakwibaza ngo agaciro k'umubyeyi wavuye Rusumo agasura umwana w'i Rusizi ngo nuko yateze katatu agakodesha aho arara kuko atari bugende ngo agaruke bigatwara iminsi itatu kugenda no kugaruka wavuga ngo yarahenzwe yagiye kureba umwana we ese ahubwo atamurebye yahomba ibingana iki ese koko perezida agize impamvu imuhuza n'abanyarwanda bari hanze y'igihugu yahomba ibingana iki igihugu ayoboye uyu bivuga yaba yarumvise nibura ubwinshi bw'amafaranga yinjira mu gihugu cy'u Rwanda akomotse ku banyarwanda bari hanze hirya ku isi yaba yarumvise igiciro cy'ishoramari rikomoka ku banyamahanga bahuye n'abanyarwanda bari hanze bakabazana mu gihugu abo banyamahanga rimwe nabo bakitabira Rwanda Day bakumva umukuru w'igihugu bakumva ikigo cy'ubucuruzi ibyo kivuga cyangwa minicom cyangwa se RDB ibyo bakora ku buryo agira amatsiko ushobora kuvuga ko igihugu cyashoye miliyari yo gukora iya Rwanda Day ariko hakaba hari umushoramari wari waje muri business forum muri Rwanda Day uzaza agatanga akazi akazinjiza imisoro ku kwezi ingana na miliyari ubwo twaba twahombye
Jesa tu nurumva nje sinzi imibare ariko ntujya mu mibare hari nige wasanga bitahenze. Uwo mubano no gutuma abanyarwanda basa nkaho bavuye ku gihugu ugatuma baza birahenze nyine kuko umunyarwanda aho ari akwiye kuba ahenze. Iyo uguro kuba cyashora byose ngo uwo munyarwanda yisanga kitwa ko ari mu rugo nubwo yagiye mu ipagasirizo ntekereza ko bitabonerwa igiciro. Je simbifata nk'ibihenze. Ubwo mu magambo make umwaka utaha ntabwo niba bikunda bayituhe. Ntabwo navuga ngo umwaka utaha ahubwo navuga ngo aho bishoboka abanyarwanda hakwiye kujya haba za forum zitandukanye utaha ahubwo niba haba business forum hazajya haba n'ihuriro ry'urubyiruko Banze baba ari abajene ibintu byabo biba ari ibizene perezida niba yahageze afite uburyo ahure n'aba bajene baganira bahavukiye batarahavukiye babaza amakuru abafite amatsiko bagira ibyo babaza abadafite n'amatsiko bagira ibyo bavuga bahuza n'iby'iwawo n'ahandi aba bana b'abanyarwanda bari hanze nibo dukeneye mu bitaro nibo dukeneye mu bigo bya leta bitandukanye tubakeneye muri plani nyinshi z'igihugu rero hakwiye kuba hari special yo guhura n'abajene b'abanyarwanda baba hanze muri bategura bya Rwanda Day bikaba bihari rwose ku buryo babaza amakuru bakahuza ku buryo bishobora kuzagira umusaruro bibyara ubwo rero ubutaha rero bitegure habe Rwanda Day y'abajene habe umunsi wa mbere abajene wa kabiri business forum wa gatatu rero twese babandi bavuze duhuriremo duhure n'umukuru w'igihugu aho nyuma yawo ngo nyuma yawo bazane za nzoga za kumuriro zishya kwere umuriro ntacyo bambaye bira nibyo bita kubunuza pe mu kinyarwanda reka tuzareba niyo ngira kwera ko muri Europe abadukurikiye kubunuza iki abadukuje shaka ko batazi kubunuza iki ari cyo igihe rwose wakuye akenda ku mabunu kagendera babyita bati bashaka video za after party ezirimo izo video kuzibara biragoye ariko wende umuntu yazireyo yes hanyuma reka duhereke kugira ngo twinjire noneho ku bijyanye kandi mbanze gushimire uramfashije kuganira kuri Rwanda Day nk'umwe mu bantu bari bahari kandi ufite ijisho rireba kurenza irya benshi batandukanye bitewe n'umwuga ukora ahubwo reka twinjire ku bijyanye noneho n'intambara muri Congo y'Iburasirazuba cyangwa se ku ntambara ya M23 nk'uko twebwe nk'abanyarwanda dukuze kuyita ariko mbere ko tuyinjiramo urambabarira mbanze nsomwe ubutumwa mfite hano ni bwinshi cisha amaso mu butumwa tubanze turebe nimba harimo ibibazo ugenda usubiza wirukanka ariko wihuta kugira ngo umwanya utaza kudufata ibyo twiyemeje ingingo eshatu zose tutazigarutseho reka tujye ku kibazo cya mbere uwitwa who I am I 25 zati natubwira uko afata abantu bigize ba bisinirukeho nabo ndimo ndumva neza sinzi wowe murabyumva ni bintu ngo abantu bafata gute mbafata nk'abanebwe icya kabiri ni abantu batagira inshingano kuko iyo wanze gukora ngo baze kukurega gukosa nuko uba uri umunebwe iyo umuntu akora arakosa kandi gukosora ikosa wakoze utagambiriye ntabwo ari ikibazo hanyuma Christian Kabanda naramusuze cyane twe tunari kumwe banza mwana arafashe n'agafoto hari ahantu ati mumbarize ngo iyo utaba umunyamakuru umva ariko iyo nta umunyamakuru nari wari gukora iki nari kuba muganga cyangwa uri gucuruza imyenda ushaka imyenda myiza ushaka kwambara ukaberwa gana Scovia Mutesi Scovia fashion iyo ngiyo n'ubundi nyikora ndi umunyamakuru ariko nari we nk'umuganga muganga Scovia fashion house ubundi ikorera hehe ariko abantu ubundi mujye no kujya mujya kumugurira imyenda muri Mike mu mujyi wa Kigali muri Mike iyo utambutse aho Rwanda Revenue ikorera mbese aho bakusanyiriza amafaranga hanyuma uvuye gusora saa guturangurira ese imyenda ibamo ni wowe wayigize cyangwa uragucuruza imyenda bisanzwe turadoda muradoda niyo wambaye ni igira hejuru gato ya turebe neza ndimo ndabona nta kibazo ni mpaguruka ndasumba kamera ok nta kibazo ariko bagiyeyo hariya muri harya ni muri mike hirya Rwanda Revenue ku muryango umuryango cumi na karindwi b b
mujyeyo ari niho habayo shop ya mute Scovia ikindi ushobora no kuzagira amahirwe ka musanga iminsi ukunze kuburiyo ni iyihe muri weekend samedi bamari no kwa gatanu nimugoroba kwa gatanu nimugoroba samedi umva mujye mutondo umurongo abari bazajya baseriva ibyo bintu yigira ngo yabonye abaseriva muri Amerika no no nawe ajya baseriva ubwo kwa bazaba yambaye muzambwe yaramwe mu biganiro biri imbere samedi simaha ibanga samedi na Friday nimugoroba muri Mutescovia fashion hariya muri make bibutse umuryango umuryango wo 17 b yurenze kuri Rwanda Revenue 17 with d yurenze kuri Rwanda Revenue yes hanyuma dukomeze kuri ibi bibazo harimo bijyanye na Mventura byo ntago ndi bubikubaze nonaha turaza kubigaruka kuko nibyo tunyosije tugiye kwinjiramo mu tubarize ibinyamakuru yakozeho akuye hibye hari Goodrich hari B&B Panorama ibindi ni bihisango ewe ni byinshi itayivuga abari kunyira hanyuma uwitwa Sosolange Sescovia yabaye umusirikare ugeze umusirikare na no no sindajya no mwitorero kujya mumenya ko ibintu biri seri nitorero ntararya uwitwa Sam usabwete umumbarize uti ufite imfura yawe ifite imyaka ingahe imyaka 10 ye kuzura Thierry ati naye ayo makuru akunda hagati ya sport nasanzwe cyangwa ni politique gusa mora politiki n'imibereho myiza y'abaturage siporo yo nyijyamo nk'uko urabo unahaguruka nkabyina kandi ntabyo uwitwa uno Rwanda afite ikibazo gitangaje ariko ndagisoma kuko yashatse kukikubaza ngo umugabo umaze amezi atandatu yarakwimye ku bintu kandi murarana wabigenza ute kugira ngo ave ku izima amuvuza wavuza nduvuga wavuza umugore ntabwo nzi uwimye undi ninde yaravuze ngo umugabo karagiye gisubiremo bya byose ari mu Rwanda uno Rwanda ati umugabo amazi amezi atandatu yarakwimye kubira eh ni umugabo wimye umugore se ubwo eh kandi murarana wabigenze kugira ngo ave ku kwizima najya kumuvuza ubu umugabo yaba afite ikibazo abarwayi uko biri kose niyo yaba akenye umugabo nubwo yaba afite ibihe bibazo ntabwo byakunda wenda ari umugore we wabona uruhengekero Kore washaka kibazo yagize ari kumugabo wavuza. Wa umugabo wavuza. Hey bestie it's Kurya atiko atangiye vuba itangazamakuru kuciye mu bikombe byinshi yakoraga iki imbere yuko aza mu itangazamakuru. None yize itangazamakuru ko ari umuhanga cyane. Ntabwo ntangiye vuba 2010 ngira ngo wowe ntunyibuka. Ndi uwake. Ndakwibuka. Era ubwo we yaje ku mihanda ya YouTube, ya radio na televiziyo ntabwo agerayo. Uko umuhanga cyane itangazamakuru wagiye he i Rwanda ariko kwemeza ko ndi umuhanga byo ni ko abibona ariko buriya mwarimu wanjye ashobora kumubwira ati byihore n'injye umuzi hanyuma mugabo Raiden Fidel ati ngo mu itangazamakuru uvuga ku bayobozi bakora amakosa ese ntabwo bajya bakwibasira inbox cyangwa gushyiraho amatweet muri rusange wenda niko nakibaza ntabwo banyibasira mu buryo ntabwo bangira inshuti ariko nta unyibasira mu buryo bweruye ngo mbe mbibona shobora kutabona amahirwe akomoka ku yabayobozi baha inshuti ariko nabwo nta byago mbona bibaturukaho bivuga ngo nagize ibyago kubera ko nakoze iki kugeza ubu okay kugeza ubu wamenyeje hanyuma nketse ari kimwe kinyamakuru wakoreye wagisubije icyo nkotanyi thank you ariko tuzanira Scovia ni umuhanga oya arimo aragushima BMTTeri afite erezonoma e cartesien ngo nimba umva igifaransa umva icyo avuze ufite erezonoma e cartesien kubaza igifaransa badufashe yorozeremo ko ibimeze hanyuma J-Cube Slim ati afite imyaka ingahe nihe nama yagiye umunyarwanda uri mu gipagasirizo ku kamaro yagirira igihugu imyaka yanjye ndabura igihe gito imyaka ndabura nk'umwaka n'igice gutyo kugira ngo nuzuze imyaka 40 ikindi nuko umuntu wagiye gupagasa nge ntekereza ko hari imyaka tubaho tubasha gukoresha amaboko yacu ubwonko ariko hari imyaka igera tukananirwa gukora wagiye mu rupagasirizo wese akwiye gukora zigama uko azabaho mu gihe kizabukuru kandi ibyo bikaba azigama aho azatura mu gihugu cye
ukwiye kuba ufite icumbi mu Rwanda uko byagenda kose igihugu utuye nubwo cyaba cyaragwaye ubwenegihugu hari umunsi politiki ishobora gucya yahindutse bwa bwenegihugu nta gaciro bufite ariko iyo ufite aho utaha biba ari akarusho ikindi gishobora gufasha igihugu niyo washyigikira imiryango yawe niba hari ubushobozi wabonye ni abavandimwe bawe bakeneye kwiga neza iyo bize buryo wateje imbere igihugu ntabwo igihugu ari icyo wahaye leta ubwayo no gufasha abavandimwe nishoramari ushobora gukora ugaha abana b'abanyarwanda akazi cyangwa se abanyarwanda muri rusange cyangwa se ugaha ibikoresho niba ari transport ukorwa ukagura imodoka ugazana ugatanga akazi hari byinshi byo gukora bitewe n'urugero uriho